turabashimiye cyane kandi twishimiye kubakinira nk'uko twabatumye Imana ibahe amahoro n'imigisha. Thank you.
come to me n'inyanja ubwo turabanza inyanja dukurikizeho come to me tubasezeraho eh murakoze ja tukabasezeraho murakoze Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
I
I
Thank you.
Thank you.
ngo bashyemo amafaranga yaba inoti yaba ibiceri bamukiriyemo ariko hagati aho ngaho mu gihe bakibikora reka tubaze akabazo gatoya twashaka kugira ngo tubaze by'umugore akabazo kamwe niba adukunda ibyishimo mufite ubu ngubu ni ibihe impano yo kuririmba agahinda no kwerekana ibintu by'amagorwa menshi muyikomora he wandi ikibazo kimwe nicyo nakwemere icyo ntabwo yo kugira ngo mutubwire akazina kanyu dushobore kumenya no kutabwira abandi uko mwita nimuvuge cyane kuko naho ndi hano kubera ibyo ntabwo nawe mfite neza Thank you.
Mujya mukigenda hano hageza kagabo kambaye isurukiranye kazaga mazaka yina yashimiwe mama wazatumusama nawe
Kwa hivyo watu wabu zisoni kufahume na kutapita Feroz
Thank you.
Thank you.
umuryango munini ndetse umuryango mugari yubatse Yeah.
I'm
nicyo cyambere ndambere gitangije iyo festival yaserabatsinzwe yitwa batsinzwe bera no ku stade regional y'Imirambo hari abantu benshi cyane baje gukurikirana no kwizirwa mu ibyo birori nyine byitiriwe Sebatunzi byibukwa ku nshuro ya mbere nari ku nshuro ya mbere itangirijwe hano ubu ngubu noneho igikurikiye akaba hakurikiyeho abo kwa Rujindi nabo murabyibuka akaba ari abantu bakunze kugaragara cyane mu byerekeranye n'inanga akaba rero aribo bakurikiye Ndarama Yohani Claude Thank you.
Wapewa be bidongi jao,
Thank you.
aribo bakurikiye ndarama Yohani Claude Umujyango wa Rujindiri nabo baje kwizihiza
Oliver, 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 Oli
Yeah.